ubwikube bw'ingano y'amazi abasanzwe batanga serivisi ahuri abantu benshi bakoresha nk'abakora serivisi z'ubwikorezi abafite amaresitora n'abatanga izindi serivisi baravuga ko buri kubashyira mu gihombo mu bo twaganiriye nibura ngo wakoreshaga injerekani 30 ku munsi ari gukoresha 60 ibi nibyo baheraho basaba ko abafite mu nshingano ubucuruzi bw'amazi abagira icyo bakora kugira ngo abatanga izi serivisi batagwa mu gihombo bikanabangamira gahunda yo guhangana na COVID-19. Nakoresha ubundi nk'amajerekani 30 ariko turimo turakoresha nk'amajerekani 60 babidufashamo gusa bibaye byiza yaba hafi hano kuko urabona nk'aha ngaha barimo gukaraba hano ku modoka barajya gushiramo bakajya kuzana yandi bakajya kuhagera usanga harimo bamwe batashoboye gutegereza bagiye ariko abaye ari hafi muri gare byafasha abantu cyane. Ni amajerekani 28 yiyongereyeho ni ikibazo nyine kwarigiye tujya no kuyavoma tugasanga hari abantu benshi rimwe na rimwe tukayabura bikaba ngombwa ko dushakisha ahantu amazi aduhenze cyane urumva nyine nkatwa abacuruzi nabyo biri kuzana iyindi depense nyinshi kugira ngo isuku ikomeze kugaragara kugira ngo twirinde icyo cyorezo cyaduteye. Umuyobozi w'urwego ngenzura mikorere rura Ariyotena Colonel Patrick Nyirishema aganira na Radio DC kuri ibi bigaragazwa n'abatanga serivisi yagaragaje ko ibiciro by'amazi bihindutse byatuma amazi ubwayo adatunganywa uko bikwiye gusa ngo ibi bibazo bigaragazwa barabizi ikandi biri gushakirwa umuti inzego zose z'igihugu zifatanyije. Ariko nanone ntago ikiguzi cyo kugira ngo amazi aboneke cyahindutse. Rete turekeye kubona amazi. Uri mu maso twavuga ngo turekeraho kushyiramo imiti no kugira ngo amazi aboneke urumva byagenda. Ubuze uti igiciro cyazamutse habaye ikibazo ibyo nabyo. Ibindi bibazo byose bijyanye nabyo ntago ari ukubera igiciro. Ni ibindi bibazo bihari turimo gushakira umuti twese nk'igihugu. Ni ukuvuga ngo umuntu arabona hari ikibazo cyabaye kuri urwo rw'igihugu noneho agatangira kuba yana. Hari ubundi bufasha bwava aha ngaha kubera ikibazo gihari. Ndabyumva ikibazo kirahari kandi koko hari abantu baremererwa ariko twese dufatanye buri muntu agira uruhare kugira ngo tubone igisubizo cy'ibibazo turimo turwanye iki cyorezo. Mbega ni ibintu biba byatugwiriye twese byaturutseho byaturutse ariko nk'igihugu tugomba kwitegura abantu bagafatanya abantu bagakora ibyo bagomba gukora buri muntu akagira uruhare kugira ngo tubone umuti w'iki kibazo. Mu gihe avuga ibusibye kuba hari n'abasanzwe bayafite abari gutaka ko bari gukoresha menshi cyane ibafasha abantu gukaraba intoki abakoreraho atari nko muri gare ya Nyabugogo n'ahandi ibajya kuyagura hanze ibarasaba ko habaho ubufatanye bw'inzego zireberera ubucuruzi bw'amazi ndetse no guhangana nibura ryayo kugira ngo bitabangamira gahunda yo guhangana na COVID-19. Indi mbogamizi duhura nayo koko ni ibura ry'amazi. Igare ya Nyabugogo buriya nta mu bisanzwe ntabwo tugira amazi nta robine biragora cyane ni ukugura hirya no hino. Iki ni ikibazo kireba abantu bose noneho by'umwihariko kiba kigomba kwihutirwa kigakorwa vuba na vuba kugira ngo kiye kuza kuba imbogamizi yo kurwanya iki cyorezo turimo duhashye uyu munsi. Daniel Dushimumuremyi mu mujyi wa Kigali.